Jewe inkuru amakuru nayamenye mu masaa yine na mirongo itanu n'umwe gutyo. Mpamagawe n'umuturanyi wabo mbwira yuko habaye ikibazo ku baturanyi, hanyuma ambwira kandi yuko uko byagenda kose mu bigaragara uriya uwo mugore wo ngo turi kuvuga yasanze uwo mugabo ngo yamutumijeho, ariko ubwo bavugaga ko umugore ari kwisobanura. Umugabo yamutumijeho ngo amufitiye ubutumwa, undi mu kuhagera ngo asanga yambaye ubusa nk'uwa mwiteguye ashaka kumufata ngo ku ngufu. Umugabo yashatse gufata umugore ku ngufu. Yego, ndi kuvuga ko yiyeguraga nyamukobwa nyamugore uwo ngo arangije uwo mugabo ngo yari afite icyuma ngo ashaka gukoresha icyuma, ashatse gukoresha icyuma rero ngo aba nk'umukataho ku ntoki, umugore nawe rero ahita akimwaka nawe akimutera koko. Ariko ikigaragara uyu mugabo witwa Uzabakiriho nyine Emmanuel ari nawe wapfuye, ni umuntu utateka n'ubusanzwe mu nzu ye, iyo kuri ntabwo ateka. Icyuma rero mu kukireba wabonye nk'aho yari afitanye ibibazo n'umugore bitazwi uriya mugore atashatse kuvuga, nuko ahitamo kubigenza kuriya. Kuko amakuru ahari ku baturanyi bavuga yuko bari basanzwe bafitanye agakungu kadasanzwe, rero ntibyavugwa ko yashatse kumufata ku ngufu kuko yijyanye asanzwe ajyayo. Uyu mugore se yari afite urugo cyangwa we yibanaga? Afite urugo nakubwiye ko ari n'umuturanyi we rwose, afite urugo n'abana ngira ngo afite abana batatu niba atari bane gutyo. N'umugabo? Umugabo we yari yagiye gukorera i Rwamagana arimo ataha, nawe yahuye nabyo ageze mu rugo. Hanyuma uyu mugabo we uzaba akiriho Emmanuel we nawe yaba yari afite urugo se yaba yari arimo arapagasa byo bimeze bite? Ni umumotari urugo rwe bambwiye ko ruri iburasirazuba. Yego. Yari afite urugo rwose. Kugeza kuri ubu ngubu rero ni iki musaba abaturage? Kimwe cyo mu mwanya twari dufitanye n'inama n'abaturage baturiye hariya turi kuganira ku bijyanye no gutangira amakuru ku gihe, mu gihe niba bigaragara yuko hari umugabo uvogera urugo rw'abandi mu gihe nyir'urugo adahari, abaturage kimwe cyo bagombye kubanza gutangira amakuru ku gihe. Ikindi tujya tugira icyo twita umugoroba w'imiryango, niho tuba dukwiye kuganirira biriya byose tukabishyira ku murongo, kuko hari ababyeyi barahura bakaganira uwo babona atitwara neza bakamugira inama, habamo guhugurana. Ibyabaye byo biba byabaye, ntabwo tuba dufite uko twabigarura. Ikiba gisigaye ni ko wenda ntabwo dushobora guca imanza ngo tuvuge ngo biragenda gutya, kuko biba byamaze guhabwa inzego z'ubutabera cyangwa se ubugenzacyaha ari buze gukurikirana, ibindi biraza kuba ibyabo. Icyo dusaba abaturage nta kindi ni ugutangira amakuru ku gihe no kugirana inama. Ikindi twebwe tugerageza gukora nk'inzego z'ibanze ni ukumenya izi ingo zibanye mu buryo bw'amakimbirane, nizo turazisura dukoresheje inshuti z'imiryango, ndetse natwe tugakora desante tukabasanga. Ariko ni mu gihe amakuru yagize gute yamenyekanye, nta kindi mu gutanga amakuru, kuko amakuru niyo y'ingenzi niyo ya mbere, nacyo dusaba abaturage. Mwatubwira umudugudu Umudugudu witwa Rukore. Rukore. Sawa, umugoroba mwiza yese. Nsaba Kevin. Abakekwa kwica uyu mwana w'umukobwa Nyampinga Jenny ngo bazindutse mu gitondo cya kare bavanwa aho bari bafungiye kuri sitasiyo ya Ruharambuga, bagiye kwerekana aho bimwe mu bikoresho bakoresheje bamwica biherereye kugira ngo bizakoreshwe mu iperereza. Nyamara bageze hafi y'ishyamba bagerageza gutoroka, polisi irasa hejuru ariko banga guhagarara, umwe mu bapolisi ahita barasa bagwaho nk'uko bishimangirwa n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Polonye. Ne papa, hari abana bari bafashwe bari bagize uruhare mu kwica Nyampinga Jenny, bari bafashwe rero barabigizemo uruhare, iperereza ryabikurikiranye baramenyekana, hagaragara n'icyuma bamwicishije. Ubwo rero mu gitondo kuko bari bagaragaje ko bamwambuye 200,000 ndetse bari no kubabaza imyenda bamwishe bambaye, baza kuvuga ngo bagiye kubereka aho babihishe na simukadi ebyiri bari bamwambuye.
ubwo rero bagenda na police mu gitondo mu masaha 11 kuko bahageze saa 12 n'iminota 10 aho bapfuye saa 12 n'iminota 10 ariko kuko byagenze bagiye babajyana mu ishyamba bavuga ngo bagiye kubereka ko bahishe izo simukadi imyenda bari bambaye bamwica ngo bagaragaza ko ari yiri w'amaraso n'ibihumbi 200 bari bamwambuye barangije rero bariruka birukanse barasa mu kirere ngo bahagarare banga guhagarara nuko polisi nyine irabarasa aho bari babaye n'ahantu mu ishyamba no mu bisheke byinshi bagaragazaga ko ariho bahishe ibyo bintu ni muri macuba ariko uruhande rumwe n'ikirimbi uyo rero bariba ishyamba berekanye n'iryo muri macuba umuyobozi w'aka karere akaba yasabye abaturage kujya batangira amakuru ku gihe mu gihe babona abantu bateze umutekano muke bakabatungira agatoki ubuyobozi nuko twashishikarije abaturage kwicungira umutekano gutangira amakuru ku gihe kugira ngo duharanire gukumira icyaha kitaraba ndetse no gucunga umutekano kugira ngo abantu batangize iby'abandi ndetse no kubyiba kugira ngo tujye tubafata hakiri kare bityo noneho ariko n'uwafashwe dukangurira abantu bose ko niyo waba wafashwe wakoze icyaha ko wagororwa ko ibintu byo gufatwa wakoze amakosa ugashaka no gucika kw'abantu babicikaho bakajya bumva ko bagomba kugorora icyo twagira inama abasore kuko ni uko bakura amaboko mu mifuka twagira inama abasore ko ndetse n'inkumi ko bakura amaboko mu mifuka bagakora bagaharanira kubona ibyo bakoreye biyita icyuya kugira ngo babashe kugera ku ntego ku mugoroba tariki ya 13 mata nibwo humvishwe inkuru y'uko umukobwa Nyampinge Jenny yatezwe n'abagizi ba nabi muri metero 200 ngo agere iwabo bamutera icyuma mu muhogo baramwica umurambo bawujugunya munsi y'akayira kagana iwabo abonwa na se waruherekeje umushyitsi ahita atabaza Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke. N'ubucukuzi bukorerwa mu mpinga z'umusozi uherereye muri uyu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Shaho mu murenge wa Ndwa mu karere ka Gasabo aha abaturiye n'abanyura hafi hakorerwa buno bucukuzi kuri ubu barimo gutabaza ngo bitewe n'uko abakorera ubucukuzi muri iki kirombe basiga ibyo bo bacukuyemo aya mabuye y'agaciro birangaye ibyo babona ko bishobora gukira ubuzima bw'abaturage mu kaga nkuko naha ngaha wazukagwamo ibyo byobo ahubwo iyo kampani bikoresha nta mabuye y'agaciro kirimo bayosubira inyuma bakabisiba neza akongera bagasubirana umwimerere wabo bahangayikishijwe n'ibinogo bacukura basiga bagakoresha abana babakwiye ku ishuri bakananirwa kusiba n'ibinogo bacukuye bikagaragaza ko no kwangiriza n'ibidukikije nabyo birimo nta cyangombwa ufite kimwe mu gukora ubu bucukuzi se ntacyo kuko yaba gifite ntabwo bari gucukura gutya bagacukuye nk'uko rutongo mini cukura kindi kampani umuntu ashobora kugenda nijoro akagwama agapfa umuntu ashobora kugira gutya akanyerera akikubita amakavunika ni ukumeza dusaba ko bakwihutira kurwanya ibi bintu bari gukora ntikuba binyuraje n'amategeko abakozi bakorera ubucukuzi muri kino kirombe cya Mukanda Isenga Serafina baruciye bararumye birinda kugira icyo badutangariza ibyatumye tuvugana nawe ku murongo wa telefone mu ijwi rye avuga ko buno bucukuzi bukorerwa muri iyi mpinga y'umusozi abufitiye ibyangombwa kandi ko yanashyizeho itsinda rigenda risiba ibyobo byakorewemo ubu bucukuzi ngemba muri KNM uba muri KNM kuko bashobora kunyitirira kandi harimo abantu haruguru bahagaritse harimo abantu baza kwibamo bashaka kunyitirira ibyo ngivyo byo hari n'amakozi nashyizemo bagenda basiba kuko harimo n'inturusu zanjye nashaka ko zangirika bagomba kugenda basiba aho bakwita kabagasubizamo iryo bayunguye bakahasiba ibyo ngivyo rwose mva twaranabivuganye n'uriya muyobozi wa KNM yarabimbwiye ati tugomba kugenda usiba niko natwe tugenda tubikora aya makuru yongeye gucimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari kasha bwana Shema Jean Claude ku murongo wa telefone avuga ko kino kibazo bakizi kandi bagiye kubigenzura kugira ngo ibyo yaherewe ibyangombwa bibashe kubahirizwa kampani irimo yitwa KNM izo nsero n'imbibi zayo ufite ifite gasura isha na kaje vuba uvuga ni hegitari 378 hafi kilometero kare enye iyo ngo ryabo ndabifite barabimaye ejo bundi
Abo bantu rero barimo nejo ndatwagiyeyo umuntu wa kene batubwira ko agiye kubyikurikirana n'abasekirite be. Ubwikiriho tugiye kubihagarika mu maguru mashya mu gihe banze batunganyije bisanzwe bisanzwe kugira ngo abantu bakore. Ntabwo byaciriye aha kuko ku murongo wa telefone twavuganye na Charlotte Eta civile w'uyu murenge wa Nduba nawe mwijwi rye abishimangira agira ati uko biteganywa n'amategeko ibirombe bigira uburyo bikoramo kuko bigomba gukora bifite icyangombwa cyo gucukura ikindi wa muntu ufite cya cyangombwa cyo gucukura nawe hari ibyo abasabwa gukora birimo kuba akoresha ba bakozi be bari poteje birimo kuba bashakira amaserance ku buryo uwagira accident mu icyo kirombe famiye yagira uburyo yitabwaho ingamba rero dufite nk'izi nk'ubuyobozi ko na wa muntu ufite ibyangombwa ahasoje gucukura batagomba kuhasigira gutyo gusa itegeko riteganya ko bagomba gusiga asubiranije bwa butaka ikibazo cy'abacukura ibirombe bagasiga ibyo bo birangaye ibishobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga ntabwo byumvikanye muri uyu murenge wa Nduba muri kano kagari kasha gusa kuko ari ikibazo kimaze kumera nk'umuco hamwe na hamwe mu bakora buno bucukuzi mu gihe itegeko rigenga ubucukuzi riteganya ko ahakorewe ubucukuzi nk'ubu bagomba gusubiranya ubutaka kuko babusanze nubwo usanga byirengagizwa nkana. Turacyagerageza kuvugana n'ikigo gifite ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu nshingano kugira ngo batubwire ingamba zigiye gufatirwa abakora ubucukuzi nk'ubu basiga ibi byobo birangaye ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valentine Papi.